Nshuti namwe vane mwese dorana kuri Studio Umutware nongeye kubasuhuza. Nigiye wese ngera nkabo bikorwa Freeman turi kuganira muri uyu mwanya. Nkaba ngira ngo mwese mbahe ikaze neza na kuri Studio Umutware kandi ngira ngo mbifurize amahoro. Kuri mwebwe mukiza ku nshuro ya mbere ndagira ngo nongere mbahe ikaze neza mbabwire ntimwibuke kwiyandikisha. Mukanda hasi handitse subscribe, share, follow, like ndetse n'iriyanzogera muyikande kubera iki? Kugira ngo iki gihe tumaze kubatunganyiriza ibiganiro mubashe guhita mubibona ako kanya rwose, ndetse n'igihe turi live cyangwa se en direct mujye muhita mubibona mubimenye, muze tuganire dusangire ijambo, kuko ibi byose turi kubikora kugira ngo duhure, kugira ngo twungurane ibitekerezo, duhuze ibitekerezo, amagambo n'ibikorwa. Kandi rero kuri mwebwe mukiza nanone ku nshuro ya mbere namwe mumenyereye, igihe cyose ndi hano imbere ya kamera cyangwa se inyuma ya kamera nje ndi ukuri, nje ndi urukundo kandi nje n'icyizere. Nkaba ngira ngo mwese aho muva mukagera mubikoreshe ibi mbabwiye nk'umunzani, mureba ko amagambo dukoresha, information tubaha, ubumenyi tubaha buba bufite ishingiro. Icyo mubona cyose gihotamye cyangwa se kitari mu buryo muhite mubitubwira hakiri kare, muducyahe kuko ntago turabere. Ntago turabere, turakosorwa kandi turiga buri munsi. Ibindi muri kubona kandi ko turi gukora neza, mudushyigikire, muduteze imbere kuko dukeneye ubufasha n'imbaraga zanyu nk'abanyarwanda, nk'abene gihugu. Namwe mwese mwumva ururimi turi kuganiraho rw'ikinyarwanda. So kubw'ibyo rero ndagira ngo duhite tuganira, hamaze iminsi tutaganira kuri kiganiro cyacu twise Amabanga y'Abanyarwanda. Uyu munsi nkaba nifuza ko tubiganiraho, twongera tukayaganiraho gatoya. Ndashaka kuganira ikintu kimwe gusa uyu munsi, ariko wenda kikaba kirimo ingingo nakwita kari nk'eshatu cyangwa se icyo twishingikirizaho, ibyo twishingikirizaho bitatu, mumbabarire. Ariko mbere yuko tujya muri aya mabanga y'Abanyarwanda, ndagira ngo ntangire aya mabanga mbaha mbabwira ngo mutekereze kuri ibi ngibi bibiri. Ndabaha ingero ebyiri mbere yuko dutangira. Urugero rwa mbere, mwabonye ukuntu inyoni iguruka mu kirere. Hari umwe muri mwebwe wari wabona inyoni n'imwe ijya muri universite, cyangwa se nidashoboye kujya muri universite ikajya muri segonderi, idashoboye kujya muri segonderi se ikajya muri primaire, ikarangiza ayo mashuri ubundi gahabwa impamyabushobozi iyemerera kuguruka? Hari inyoni n'imwe yo kuri iyi si ifite impamyabushobozi mu kuguruka? Ndagira ngo icyo kibazo mukibazeho. Urundi rugero rwa kabiri ngira ngo mbahe ndubabazemo n'ikibazo. Uyu munsi ababyeyi bacu twese, mama wakubyaye, mama wambyaye, baratubyaye. U Rwanda rwabyawe n'abamama benshi. Twese duhuriyeho ko twabyawe. Hari umubyeyi n'umwe wigeze ujya mu mashuri abanza, amashuri yisumbije cyangwa se amashuri ya kaminuza kugira ngo asabe impamyabushobozi mu kubyara? Aho se mwebwe b'abagabo, hari umugabo n'umwe muri mwebwe ubu turi kuganira wagiye muri primaire, muri segonderi, muri universite cyangwa se muri aya mashuri ya kaminuza ngo mujye gushaka impamyabushobozi mu gutera inda abagore kugira ngo babyare? Ariko uyu munsi igihugu kiruzuye, nta n'umwe muri mwe uza ngavuge ngo ukeneye impamyabushobozi yo kujya kubyara, ukeneye impamyabushobozi yo kujya gutera inda, ariko twese tubiziranyeho, turi kumwe. Ubwo rero muri ibyo ngibyo ntangiye mfungura iki kiganiro, noneho ndagira ngo twinjire muri ibi bintu tumaze iminsi tuvuga, bimaze gutuma abanyarwanda bavuga ibintu byinshi cyane. Rimwe mbona ari kuri gihe biroroshye cyangwa nakwita simple, ariko abenshi bari kubikomeza. So kubw'ibyo rero ikindi ngiye gukurikiza no kugira ngo mvuge nti abakoroni baturoze ntibigeze bakaraba. Munyumve neza, abakoroni baturoze ntibakarabye. Uyu munsi nkaba ndi kugira ngo rero dukarabe, dufate amasabune, twoge ubukoroni, tubuvane ku mubiri, tubuvane mu mutwe, kuko
buri kunuka kandi ntabwo birunukira abantu bane, buri kunuka kugera mu ntebe zo hejuru cyane ziyoboye abanyarwanda. Ku bw'ibyo rero ndagira ngo uyu munsi twongere tuganire kuri ibi biganiro by'abanyamakuru bari kuvuga. Numvise abantu benshi babivuzeho cyane benshi bari kwihisha ku matitire cyangwa se ibi bigambo bikomeye ngo ni ba kanaka ngo ugomba kujya kubona impamyabushobozi hano hariya. Ndagira ngo mbabwire nti imwe mu mabanga y'abanyarwanda mu itegeko nshinga riduhuza twese nk'abanyarwanda, ngita n'igihango cy'abanyarwanda, bikwemerera wowe nanjye uburenganzira bwo kwitekerereza ufite ubwisanzure bihagije, kugira uburenganzira mu gutekereza kandi wisanzuye. Si nabyo byonyine, ufite uburenganzira bw'ubwisanzure ku itangazamakuru, ukagira uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo byawe, ukagira n'uburenganzira bwo gutanga amakuru. Amasezerano y'abanyarwanda y'igihango twese arabiduha. So uyu munsi nta munyarwanda n'umwe utari umunyamakuru. Wowe uri umunyamakuru, uri kunyumva aka kanya, uri kundeba aka kanya, nanjye ndi umunyamakuru. Tubihuriyeho. Kimwe nk'uko nta nyoni n'imwe yagiye muri universite mu mashuri ya kaminuza ngo yige kuguruka. Kimwe nk'uko nta mpamyabushobozi ufite yo kujya kubyara cyangwa gutera inda. Uyu munsi ufite impamyabushobozi yo kuba umunyamakuru kubera ko ufite umunwa. Ariko uyu munsi baragenda bakaguha titire, akazina kicara hasi y'izina ryawe rivuga ngo uri umunyamwuga runaka, kubera ko bashaka kugukontorora, barashaka kudukontorora twese. Kuko iyo ufite titire bakubwira aho iva n'aho irangirira, ukabigendamo gutyo. So uyu munsi rero ndagira ngo mutarenze gukomeza muterana amagambo, kuko nta kintu bimara. Turi hano kuri iyi si, hari uburenganzira dufite twahawe na rurema. Kuba umunyamakuru twabihawe na rurema, ntabwo ari igihugu cyabiduhaye ngo bijye muri aya mategeko twita aya constitution cyangwa se aya mategeko y'igihango. Ndagira ngo mbibabwire mwebwe rubyiruko, namwe mudukuriye, namwe mwese noneho muri gushaka kugira ngo mubikoreshe muri gukontorora abantu. Burya si buno tumaze gukura kandi tumaze guca ubwenge. So abashaka kuvuga ngo ingingo irabivuga gutya na gutya, bari kubahotamisha mwese. Bari kugira ngo barebe uburyo nyine babakontorora kugira ngo ntimuvuge. Nkaba ngira ngo mbabwire nti young people cyangwa rubyiruko, mumbabarire nkoresha irya zina, musome amasezerano y'igihango cy'abanyarwanda. Itegeko nshinga ririmo amabanga aza kuza gutuma mugira ubwigenge mu mutima wanyu, mukagira ubwigenge mu mutwe wanyu, mugakaraba uburozi abakoroni badusigiye. Abakoroni nibo bashyizeho utuntu twinshi turi kugenderaho uyu munsi. Ukuntu bipanze nibo twigana kugera no kuri iyi saha. Dukeneye rero kwivanamo ubukoroni hano mu mutwe. Ntabwo nkeneye kujya kurwana nawe nkubwira ngo ndi umunyamakuru ukavuga ngo ufite impamyabushobozi bwoko ki. Umunsi uzanzanira impamyabushobozi ikwemerera kujya gutera inda umugore, impamyabushobozi ikwemerera kubyara, impamyabushobozi ikwemerera kujya kwituma, nta na rimwe ndaza kubwira ngo wituma gutya na gutya cyangwa ngo uri kurya gutya na gutya. Turi kumwe? Cyangwa se ari impamyabushobozi ufite ikwemerera guhumeka. Nimba rero wumva nta muntu ushobora kukuvutsa guhumeka, nta muntu ushobora kukuvutsa kujya kwituma gukoresha tuwarete, nta muntu ushobora kukuvutsa kujya kugira iyo mibonano y'ibitsina, nimba ukeneye impamyabushobozi yabyo,
ubundi uzaze umbaze impamyabushobozi y'ubunyamakuru mfite cyangwa bariya muri gufunga. Ibi tubivuge bivuye mu matama. Nimba mushaka kudukontorora, ntago mushobora gukontorora umuntu, mushobora gukontorora ingorofani, mushobora gukontorora photocopy, mushobora gukontorora kamera, ariko abantu ntago bakontororwa. Umuntu uwo ari we wese nta kontororwa. Kubw'ibyo rero ni icyo nagira ngo mbabwire, mujye kureba rubyiruko icyo itegeko nshinga ribabwira, ingingo ya 49, ingingo ya 37 n'ingingo ya 38. Ariko nabahaye bimukoro ndababwira ntimuzasome itegeko nshinga ryose. Nayo mategeko aduhuje twese nk'abanyarwanda. Ntazagire uzababeshya birenze aho ngaho. Mwebwe muri abanyamakuru nimugenda mukajya kwirwa muri ayo matitre babaha, ubwo nyine muyagumemo nta kundi byagenda. Bitarenze ibyo ndabashimiye cyane ko mwumvise ubutumwa mbahaye, kandi mbabwire nti kuri mu gituninga on, mwibuke kwiyandikisha, mukanda hasi handitse subscribe, follow, share, like ndetse n'inzogera muyikande, kubera ko turabakeneye, turabifuza muze duhuje ibiganiro, munatubwira ibyo mushaka byose turabyakira. Kubwo rero ndagira ngo mbashimire mbivanye ku mutima. Ni jyewe Singera nk'abo bikorwa Freeman hano kuri Studio Umutware. Mugire umunsi mwiza mwese. Turasubira.